agira ati nahoze ntekereza nibaza najyaga nibaza uwampoza maze ngatuza maze ngatimaza nera damajya n'amaza ati none rero uraje rukereza muhanike muzamure maze mubataramire kandi mubikize kandi mubataramire ababyeyi bamareza neza bamubikoye natwe tuzahaba baradutoje natwe twaratoye udutoje kuririmba no gutarama ibihoso turabizi none rero turaje ngo tugushagare uzahesha ishema usanze mutambuke bashiki bacu abo ni barumuna be baje bati turaje twamuharuye inzira kandi turayikubura bikagora gusezera kuri murumuna wawe cyangwa no kuri mukuru wawe ariko kandi bigashimisha bigatera ishema iyo usezera agiye mu beza agiye mu bantu agiye ku manwa agiye ku mpamvu y'urukundo yaje mu ruhando tukamutaramira tugira tuti wari nyampinga usanzwe
wihangane tumira twizihiza cyane. Utera udutambwe duto Blandine, utera udutambwe duto na musaza wawe muza mu ruhando. Twagize tuti ku munsi nk'uyu utagira ukusa wowe na Sabiyeri binjira. Maze rero babyeyi mwantumye, ariko kandi wantumye murabona ko haje isibo yose, harimo urungano, harimo amasonga babyirukanye, ariko uranyemerera maze tuze duhizuruke. Ariko kandi bakeneye urwibutso. Reka nsabe bababyeyi bamariza muhagarara aho ngaho, azabajyemo hagati dufate iyo foto y'urwibutso. Ababyeyi Nyamariza Beta bati reka tugutere umugisha muri iyo foto y'urwibutso. Genda urugo ruhire, maze uzagenda uhirwe, uzamenye gutandukanya agasuna n'urukangaga, uzamenye umugabo, uzamenye abo muryango. Barakoze cyane ababishinzwe babamenyera ibyimbo, ababishinzwe babamenyera ibyimbo. Hanyuma na ya masonga na mutambuke barumuna be, mutambuke mumwegere dufate ifoto y'urwibutso, tumwegere dufate ifoto y'urwibutso, tujya mu byimbo. Ntego urwibutso rwiza cyane, ariko kandi tumwenyura. Uyu munsi ntugire ukusa, kandi uyu munsi ntugaruka. Barakoze cyane, barakoze cyane. Hanyuma rero munyemerere mwebwe batatu muri ruriya ruhande n'abandi batatu, hari abasore n'abashyize hariya baza kubamenya. Aba bana n'abasore tugende dufate urwibutso, twisubirira mu byimbo. Duseke akoze cyane, byiza cyane. Duhaye amenyo meza yuje none zirenge, umwenyura uyu munsi n'uwacu, maze batumenyereye ibyo. Barakoze cyane, barakoze cyane. Hanyuma rero umusaza bati reka nongere, yego twongere dusubirane, n'ubundi ni wowe bashinze. Maze rero umubyeyi Rugero, yewe Nyamurya, nimutuze. Mwakoze cyane kandi. Maze mubyeyi Rugero wantumye natumitse yaje, wambwiye uti sinkamuhamagare mu izina, tumwita Sesero ry'amasimbi babasumbye nyakuratwa uburanga kandi nyaguhundwa amaraba, akitwa mwari wa Mudatinya wamye ava mu butoya aterekere baratuza. Nguyu rero ngaho urivuga ukagira ngo ni wowe washatse. Oye, njyewe ndivovota. Wivovotaga? Ye. Ndagushimiye, urakoze. Urakoze kagira imana. Blandine, uraho. Yeza kuzwe.
Ura. Yeza kuzi. Uyu munsi rero ntabwo usanzwe. Uyu munsi ntabwo usanzwe. Nzanira inzoga n'intero mwana. Uyu munsi ntabwo usanzwe. Wa munsi wategereje n'uyu. Urabizi ko mu muryango basabye irembo tukarishima bagasiga n'inka y'imfatarembo. Uyu munsi rero haje abashyitsi badusanga mu gitaramo cyo gusoza ibyiciro bitandukanye by'amashuri. Uzi ko ejo habaye graduation. Umusaza Deusi bari twamutumiye muri ibi birori, ariko ubutumire twamuhaye yongeyeho n'ubwe. Nawe aratubwira ati nanjye mfite ijambo muri iki gitaramo. Atubwira twaje gusaba umugeni, kandi umugeni batubwiye ko ari wowe, ariko ntabwo yisabira. Xavier uherereye hindukira umbwire ko uriya mugabo muzi. Niba utamuzi arasubirayo, nawe usubireyo. Niba umuzi ibintu biraba mabi muri za mvugo z'ubu. Arambwiye ngo aramuzi. Utungutu rero urumva uhagaze hano ku ruhande, kandi uragasoma umurekuye, kandi uragasoma ugeze mu rugo. Ariko ntabwo nzi ibyo muramu wawe yaguteganyirije, niyo mpamvu uri bucungire hafi hariya. Ariko muri aka kanya uraba umumpaye, sibyo? Uhagaze ari iruhande rwa marembo. Umwanya ndibuze kukubwira ikindi cyo gukora. Mubyeyi Deusi, inshuti yanjye, twaganiriye neza. uragenda nakomeza kwicara kandi ndebe iri imbere yanjye. Nakubwiye ko mpabagarariye umuryango wa Nsengiyumva Didas, wangiriye icyizere kugira ngo iyi misango n'uyu muco tuwuhuze kandi ugende neza. Ni byiza nshuti yanjye. Rero aho imfura zisezeraniye niho zihurira. Ntabwo nigeze nkugora cyangwa ngo ngore, ahubwo nk'abavandimwe twaganiriye neza. Gusabirana. Ibisa ngo birasabirana cyane rwose. Dore rero Brandine wasabaga n'uyu hanyuma ntabwo ndi wowe nka babandi ngo nk'ibyaye umukingo birangije akaye wasigaye oya uyu mukobwa wacu n'uwawe ndabizi, n'uwawe n'uwacu, abaye umwana mu muryango kuko yari umwana mu muryango, wabaye umwana mu miryango, abaye umwana mu miryango. icyo gukundira. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. hanyuma umbarize uriya muhungu niba tutamuhinduriye, hanyuma naza kumbwira ko cyo guhindura byihorera ibyo turaza kugira umwanya wabyo. Kutigeze ubikora mbere se ubu wabikora uyu munsi? Ntabwo ibyo ntakoze mbere sinabikora. Ntabwo wabikora, wakoze. Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane cyane, Imana iguhe umugisha. Rero hari umuhungu ndabizi reka maze muramutse. ntabwo usuhuze gira umugabo Imana ishimwe. Nuko rero ubaye hano ashimye umugabo, nta mashyi nta n'impundu koko. Umuryango mugari rero, dore nguyu Brandine twaje dusaba icyo mwantumye ni iki. Manika amaboko yombi basuhuze. Hanyuma inshuti yanjye Xavier, vuba tera intambwe ze hano.
arakoze cyane umubyeyi. Hanyuma rero Xavier nawe asoma musanga ariko agira ati reka mbanze nshimire muramu wanjye Kabumwatsi, uyu nguyu yakwaka umushiki we, ubanze umushimire mu ruhame. Maze rero umuhungu warakoze cyane, uretse Xavier warakoze cyane, banza uhindukire uhobere mushiki wawe maze umubwire uti urugo ruhire. Nyirumuringa iyo aje utega ukuboko maze yego urakoze cyane. Nuko kagira Imana warakoze, ngaho tambuka waje nkureba mu gituza, nyemerera ugende nkureba mu rutugu, ugende wisubirire hariya ababishinzwe baraza kumenya aho uri. Warakoze cyane. Hanyuma rero Xavier, nigeze kuvuga ko nta wigisha inkwa kujombana, nta wigisha inyoni kuguruka, nta wigisha umusore gusomana, nta n'uwigisha umuhungu guhobera. Nta na kimwe nkubwiye muri ibyo, ugenze uko watojwe. Uri umuhungu cyane, ngaho muhobera. Amashyi menshi cyane abadafite impuhwe n'imishya ku mutima. Hanyuma rero uko yakora aho ashaka, nawe ubigenza uko ushaka. Natwe turaza kwitegereza tugira tuti urukundo ruratsinze, umunsi n'uyu nguyu. Maze uhindukire, yego umushyire ibumoso bwawe, uti nahoze ntekereza kuzaguhunda uturabyo, ariko kandi ukaba ikibasumbura basumba bose, basumba tu nabo. Nyemerera umubanze impeta uyimwambike, umubwire uti urabasumba bose, usumba bubu, usumba abazaza, usumba yego. Ati ngukundira uko usa, ngukundira urukundo, nakwitegereza urwogero rw'imitima.